noneho icyaje kuba niki kazungu abakinyi ba Rayon Sport bajya muri Rayon Technique mbere baramubwira bati kote reka tubanze turiye nitumara kurya turakora Rayon Technique nyuma abakinyi ba Rayon Sport babanje gufata icyakuru bahita binjira mu kanama ka Rayon Technique bagezemo baraganira mu mama ati dufite match ikomeye ya Estigari duheruka kunganya match ya Gorilla iyi match turimo turayitegura nka finale irabafasha kuri mwebwe iramfasha turi kugitutu cy'abafana ba equipe Rayon Sport kandi koko bifite ukuri bifite ishingiro ntabwo turimo kubaha ibyo tubagomba Roma marababaza ngo hari umuntu kinyu ufite wideni ntawe hari ufite ikibazo cya prime ntawe abakinyi nitumeze neza sawa ibyo mwacakaga muri staff ntibyabaye hari ikibazo mufite ubu ngubu niba mutanashaka nange ubwange mumbwire ne kwirirwa ntakaza umwanya tunatakariza umwanya ikipe Rayon Sport ibyo tugomba ibiduhera kugi kondisiyo tubayemo nta kibazo nakimwe arababaza ngo hari ikibazo Rayon Sport tugomba baramubwira bati coacha dufite ide na bariyo dufite ide ni kipe Roma maravuga ngo tugiye kuganira namwe twiyemeze coacha tugomba gutsinda match ya Estigari ni finali nibi naba ngombwa nakaguru bagakureho rero ni itsindwa birabirangira birabirangira avuga ati nta gaciro ndaba ngifite Estigari iragira amanota 19 yego reyigome ku manota 12 irabisigaye aha arabwiye ati nibi tunatsindwa imatch ndagira ngo mabwire ngo ngiye we nshaka kwegura Kiyovu ntakibabwiye Kiyovu ntacyo nari babwiye bo barahura ati Kiyovu ni nk'isosi intama aha kubiyoboye championa baba bareba abafana ba Kiyovu kuvuga gutyo abafana ba Rayon ntibemera ko Kiyovu yatwara igikombe cya championa yatwara igikombe cya championa kubiri imbere n'umwanya wose tu kuyikura ku mwanya wa mbere icyo ndakemera uzi cyabaye Roma marababwiye ati muzi n'ikindi nidutsindwa no match ya Estigari ngiye nshobora kwegura njyewe nka demisona kubera iyi mpamvu ntacyo nabamaze gusigarana ikipe ikaba irimo gutakaza ari ikipe nakinnyemo ari ikipe natojemo igihe kirekire ntwana n'ibihe ibikombe ndabingize ngo mumbwire icyo mwumva mwifuza kibari ku mutima hanyuma nanjye ngikore ni ntagikora mu binshinje ariko dutsindere ikipe bita Estigari uzi ikintu cyabaye kuri Romami amaze kubivuga aravuga ati rero twiciye n'abatoza bagenzi banje barimo Sasha mwise neza Jamari tunafata na bamwe mu bakinnyi b'abasinia barimo na kapiteni n'abandi batandukanye ubwo ni muri Rayon Technique Rayon Sport ku itariki ya 17 kuwa gatanu mbere ko bakina Estigari kuwa gatandatu mu ijoro match arakoze cyane ndabona yakiza arakoze cyane M7 ubwo barimo bareba highlight arangije aravuga ngo tugiye kubabwira bakinnyi 18 twahisemo muri aba bakinnyi 18 tugiye kubabwira singe ngenyine twabyumvikanye nka team ntabwo ari icyemezo cya Rumami nimbivuga ntimubirebere kuri nge nubwo ari nge mutoza uhedinza kakanya 18 naba bakurikira arabasomyera batotoye mukude muri 18 ntago hari harimo Maxime Sekamana wasimbuye match ya Rayon Estigari yego turababwira buri kimwe cyose muri 18 bariyo ntibari barimo uwo bita Steve Rumanga abo babiri ntago bari barimo mukude urumva atotoye 18 avuga ngo sasa tugiye kuvuga 11 impamvu tugiye kuvuga 11 kandi byarabaga mbere ni iyi ni ukugira ngo aba 11 bicare bari tayari baryame babizi babe concentré n'umuntu wibeshya akakora ikosa akavuga ngo ngiye kutinda kuryama kubera ko ni ku mpamvu zanjye bwite zinizi araba ari kwiyemukira kubera ko ikibuga kiraza kumutamaza ejo kuzuba ahubwo ni wiyumvira muri 18 wowe ikintu uri bukore ni kingiki uragenda uryame witegure match ube concentré baramubwira bati coach yivuga 11 nta kibazo nibwo bwa mbere bibaye muri Rayon Sport kuvuga 11 kuri iyi manda ya Romami n'umuntu bita Masudi ubundi babibabwiraga habura amasaha umuntu bita Romami mwizamu twahisemo Adolphe ntabwo yavuga ngo nahisemo twahisemo umuntu bita Adolphe hategeka Hakizimana hari umuntu mufite ikibazo bati nta kibazo kabiri Nizigimana Makenzi hari ikibazo nta kibazo gatatu muvandimwe Jean Marivian gatatu hari muvandimwe liste nkunza umuntu wo muri reyo nkunza umuntu wo muri reyo kazu burya abantu wo muri reyo muri iyi minsi ndi mu rukundo n'abantu muri Rayon Sport kugira ngo ubone ko tuba dufite ibizibite ntumuvuge mu izina reba hejuru mvuze Kiyovu reba umuntu hejuru abareye babiri bahise banyandikira ngo ntumuvuge mu izina reba ubutumwa nyandikiye hasi turi kumwe nawe Kiyovu kuyita isosiyete message hasi tuba turi kumwe nubwo mukude ikirenge kukindi tuba turi kumwe n'abayobozi baba batwandikira
Matisha isanyani kilati. Kiyovu sport hii jitkwa wenda championa ya garara. Kujitkwa jitkwa babara chani. Rambeli makuruchi. Atise wowe ambaza jeo. Wemera kwa Kiyovu jitkwa jikombe. Nyamara ya jitkwa resta. Jindama nyako ya jitkwa ara. Nuku resta ya jitkwa. Ira mutse. Itiva njiyuga. Ariko nanji chyo icho nanji hanu fita kabazo ni hamwe. Nirijame kuri mediani ya chyo. Nini tukutinda aperi. Fazari. Nzaminya kuza jitkwa ara. Aperi na ugiza akora mwari. Kwa ichiambe. Nibusha kijukombo tindu jitkwa ara. Kandi Kiyovu n'umukiriya mwiza wa APR. Ni tsinda APR bizanyemeza ko Kiyovu bizatwara igikombe. Bishoboka. Ariko niba uraha ngaha kuri izi nibyo utsinzere yo utsinze mukura niba n'utsinda APR tuzemera ko igikombe bishoboka. Kiyovu kugitwara. Nungu nyine tuvuga tuti Kiyovu kuyobora amakipe faza ari turayimenyereye. Ariko nabyo bizatwemeza ko Kiyovu ko irimo gutanga ubutumwa. Kuko uko mbizi hari ingingo kuri adiri n'umutoza woroshye kuri adiri itakuwa moto itakuwa moto moto icyo gihe natsinda adiri tuzavuga tuko kugikomera gishaka ntibizabe ko ari nguvu ya sprite itakuwa nguvu ya sprite sprite ukuno nuremo uvuga 11 ya Rayon Sport hanyuma ubwo barimo baratatura Mackenzie ubwo ni 20 uyu muntu yarambwe ko ari 20 mukude ni 20 ntabwo ari 18 abaki ni 20 yari 20 arakoze cyane uyu muntu wo muri Rayon Sport muri body pare pare ndani mukude mwenyewe ati ako kantu ko kongera ko ari 20 barabata bamaze kubatatura bapanze 11 bati Adolphe ari kibazo mu mufiteho ubwo nabakinyi bose n'abantu bose bari muri technique bati nta kibazo Mackenzie bati nta kibazo gatatu twahisemo umuntu bita muvandimwe Jean Marie Vianney Kuruzawa bati nta kibazo muvandimwe ya Manchester City yanakinye neza cyane yaciye maka se wana zira baro kwa Sanogo nibyo Sanogo kayishiro gatuza kayira ameze neza muvandimwe abantu murebe kuri YouTube channel turaje tubereke igikorwa turaje tubereke inkuru yacu shingi ni warenguye baro ayitanga kuri kwa Sanogo niwe wayitanze kazo Sanogo gatuza arayimanura aryamira Rugwiro ayirambura kwa Yusuf ariko Rugwiro yamugiraho ibibazo Sanogo yamugiraho ibibazo bikomeye cyane uburyo umutoza yamushimbuje nibwo buryo tutasobanukiye cyane baramo aravuga ngo nimero 4 n'umuntu bita Ndize Samuel bati nta kibazo ubwo ni yariste batotoye na ba Kevin bumvikanye bose ko bakinye ubwabo aharamuje arakoze cyane kutwunganira ngo ikibazo cy'Inyagatare byakemutse ramjirambere abantu b'Inyagatare ubu bari mu buryohe muterekeho rwose muterekeho turi muri operasi iracyaye imeze neza cyane aracyaye bati Samuel nta kibazo gatanu ni Igena Crema bati nta kibazo gatandatu Iranzi Jean Claude bati nta kibazo Nishimwe Blaise mzee wa kuzengea zengea bati nta kibazo Yusef ku 10 bari kanga muri vesti muri ine technique bikanze Roma marabwe ati kuri Sefu ni mugire kibazo kuri Iranze ntibikanze ntibikanze baracecetse kubera iyi mpamvu bose ntibengera mera sengiyumva bose uko bangana buriya bakenye bariyo ntibemera sengiyumva bose arabatsindiye rimwe na rimwe ngo ajyaza ngo akaza akababwira ngo machine ngo is back ngo machine ngo yagarutse ngo babwire urumva ngo bagaseka bakumbwira bora niba mwemera baravuze bati kuri Iranze sava bageze kuri Yusuf ku 10 muvuze barikanga bati bati kocha umuvanya karindwi bati umuvanya bati ibyo nibishoboka bagira ngo Kevin agiye bagira ngo Kevin agiye hanze bagira ngo Kevin arashkwana Kevin ahita manika arababwira ati twabivuganye na kocha nta kibazo Yusuf ni uri ku 10 kuko yarabiziranye n'umutoza icyenda sanogo bati nta kibazo kirimo 11 Kevin muhire bati nta kibazo rwose arabwira ati ngende nta kibazo karindwi Manase Mutatu Ekotite Mwananzambe Mbedi ebana yarahagurutse muri Rene Technique akoma amashyi wenyine buriya niwe muntu basetse niwe usimorare wa buriya niwe usimorare yitonda sinzi inde ubona tagenda bazirwa usimorare mubi cyane warakubwira ngo kama watu wa pale hoteli barimo gutaka njewe uri hano ndavuga iki abasesa cyane buri arasesa cyane ubu numva ngo Rayon Sport kubera ko batakirya inyama imwe y'intongo basigaye bafite igitego cyazo Manase asigaye yarura ngo akuzuza niwe muntu ufite ikirunga Manase iri kidari urumva niwe muntu ufite ikirunga kazo yaravuze ngo president ngo yabwiye president wa Rayon
perezida niwe wagiye kubibadirisha hatagira uwumva ngo byabadirishwe nuko twabivuze mwenyewe niwe wagiye kubivuga nyuma yo kubivuga twabivuze kwa gatatu tubigarukaho kuwa kane mwenyewe yagiye kubadirisha Jean Fidelite Tayadi mukude niwe wagiye kubadirisha amafaranga ntangagerayo cyangwa agerayo ntagiruza kubabeshya ngo nuko ngo byaje ni mwenye wigire kubadirisha Manase yabwiye president kimubona ambwira ngo president vire umetupatia chakura vizuri sisi tutakupatia kombe nibyo president tunashukuru kwa upendo wako kwa mshahara kupe lazima kutupa raha hii ya chakura kupe mwana zambe arashimisha mukude akubita araryoshye icyakura mukude uko tubana icyakura neza abantu bari munzove mujye mu biro mujye muri mu biryo bya rehano barira murebe mwebwe mure uko bihagaze mutatari bati kuba turya neza yavuze ngo igikombe turakigwijije gutyo yavuze ngo igikombe turakigwa president niba arabakinyi bari kurya neza bitabaho na ba Rayon Sports kazo morari mu kibuga ubuvugizi iyo budakorwa byari kubadirika gari kuba karaba president arazi ko ibintu bikorwa president arazi ngo ibintu ngo birakoreka kazu ntabwo ariko bimenye ah sibyo ngumbwira uzi ikintu cyabaye Keva itavuga ati nta kibazo liste nuko ngo kipanze 11 nabo ngabo ntibarangije Roma mati turarangije tugiye kuryama harufite ikibazo inyunganizi icyifuzo umuntu wa mbere wazamuye n'umuntu bita Mitima Isaac Mitix araza muri kiganza ari muri liste ya 20 ariko ntiyabanjemo Mitima iza muri kiganza ati Mitima tubwire bamwita kibambase kocha ati kibambase tubwire Mitima araguruka ati kocha ntabwo nishimye gutu tishimye abandi bakenye bagwa mukana gucyo tishimye ati ntabwo meze neza aho kugira ngo nzaje muri match ntameze neza ayo magambo rwose yakoresheje urakoze cyane harubwo twavuganye nawe oya gerase tuba turi nazo kwisahane zose ah ni yabivuze avuga ati nje ntabwo nishimye aho kugira ngo nzaje mu ntameze neza coach ati kubera iki tugukuramo muri 18 usanze nabivuze nabwiye mukude rumu umuntu bita turabigaruka ariko turabigeraho Mitima coach ati ntago bishoboka kubera iki ushaka kwikuramo undi ati no ntabwo bishoboka ati nge ntago ndi tayari aho kugira ngo nzasimbuze nzisimbure ngemo ntari tayari nkora amakosa bivange munkuremo abandi bakinyi barikanga bati ntibishoboka coach ati ubabaye kubera ko tushyizemo Samuel atoya ntabwo ari cyo kimbabaje atari ko ntabwo nshaka kuba muri 18 Roma mati none se mate ubushize ya gorira si wewe wakinye Samuel ni yarari hanze harubwo Samuel yigeze avuga ko bigaragara ko ari cyo kintu cyo kubabaje Mitima to ya tibyo byihorere coach njewe ni njye ubikubwe sinshaka kujya muri 20 gurutyo mu bakinye muri Rayon technique turavuga kuri kwambaye ubusa kazo kwambaye ubusa ntacyo twongeraho nta nicyo tugabanye umuhungu Mitix ati ubwo arimo aravuga eto nawe yamanitse ahita asohoka reka ntiyamanitse arasohoka Mitima kirimo kuvuga aragenda ahita ajya kurya madirect kandi ari muri 20 eto ntamanye kubanza Habimana Hussein nabana Mitima yenda amaburaburizo urumva wakumva ari cyo wakumva ibya Mitima Mitima bari inginga benshi natayibaho ndaje nkubwira ahubwo eto no kwirukanwa burundu ahubwo ndakubwira ibyo yavuze urumirwa Mukude Imana ishimwe kwabize. Genda yise. Kubanzamo? Ntago ari byakuze. Uretse kubanza naje ngubwira ibintu yavuze. Umuntu bita Mitima Isaac baramwinginga ba Kevin tubabarire. Tubabarire ugiye gume muri liste. Uzakina. Mate gurira warakinye yose. Biranga. Reka nuhunda ajemo turebe. Turimo turahinduranya kugira ngo turebe. Turimo turashaka ibisubizo. Umacho ubushize bitwaranganije biranga. Reka tugerageze undi nawe nibyanga indi uzakina. Mitima arababwira ngo no, ntago bishoboka. Roma maravuga ngo cyane kubwo uranyubukije kuri kuri Samuel turi hano ba Max bogeza. Max ni wadusukije aravuga ati kubona sugira hagaranye na Samuel ati wagira ngo numwana we ajyanye gukingiza. Kurikije indeshyo ya sugira n'ibigango n'imbaragaze ukabona arinzwe na Samuel ni ibintu bihabanye